binaniye binyobeye mpita njya imbere y'Imana ndayibwira nti Imana rero gutereta byarananiye, genda ungerereyo, genda ungerereye. Uwo munsi nasenze iryo sengesho nahise nshyiraho n'itariki y'ubukwe. Hanyuma Imana nayo ihita yumva isengesho ryanjye, ihita yirukanka igerayo kuko yari yaramuteguye kera. Irababwira iti mugire vuba vuba ubukwe bwihuse. Iradetaya, njyewe twagiye guhura amakuru yose bayafite. Mu kuyakoze iwabo ntabwo bigeze bandushya. Hanyuma itariki nanditse nsaba Imana niyo nakoreyeho ubukwe. Ngiye kubona mbona Imana irabikoze, nanjye mpinduriye icyiciro, enyese umugabo, mpinduriwe umugabo. Mumfashe dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Imana ihindura umugabo. Hariho umugore wari urwaye igihe kinini, biremera muri Yesu biremera, ibyananiranye muri Yesu biremera, hamwe no kumwizera ndetse no kumwiringira, haguruka umushime kw'ibyawe byanze biremeye. Abonye ko amasengesho ni ikinyabiziga gifata umuntu kikamuzamura kikamugeza ku muryango kuri ibyo Imana ikoreramo, kandi nibutse ko ni ikinyabiziga ndakumirwa. Ni ukubona abantu bahora bari muri uyimbarize, uyinyingingire, unsengere. Niho hano havuyemo ubugwe. Ubu dufite abantu benshi hano bafite ibikomere byinshi batewe n'abanyamasengesho, bafite ibikomere byinshi batewe n'abitwa abakozi b'Imana. Habwira ati uze unsengere, hagahita akubwira ati ni iki ngiki umwuka w'Imana bashakaho hano. Ijambo rivuga ngo kuba mu mwuka. Hari kuzura umwuka no kuba mu mwuka, ni ibintu bibiri bitandukanye. Abantu muzi ko mwaje muri Kristo Yesu, muzi ko muhunze ibyago mugira ngo hano ho niho bitari, ahubwo niho biri byinshi. Gusa haleluya, umwanditsi yaranditse ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni bingahe? Ko batavuze ku munyabyaha se? Ku mukiranutsi ni bingahe? Haravuga ngo ariko amukiza muri bingahe? Muri byose. Komera Imana amashyi ko igikiza muri byose. Y'intambara zikugezeho uhungira he? Nuko akantu icyama mukakumva. Baje bitwa abanzi, yego, ariko kubera ko bageze mu bantu baba mu mwuka, umwuka wari ubarimo ugiye no mu banzi, hanyuma nabo urabahinduye, nabo bahise buzura umwuka, nabo batuhanura. Sofosi n'abajepe ni babandi batoroshye, ahita amugira ngo umurozi wigeze atwinjirana kera abantu bacyuzura umwuka wera. Umurozi yarazaga akigera hari umwuka w'Imana akamwotsa, akamenya ko akwiye guhita asubirayo. Nta mugambanyi, nta muntu n'umwe winjiraga mu nzu y'Imana azi yuko atejejwe. Niwe dusigaye twinjira, abatinganyi bakinjira, abasambanyi bakinjira, abarozi bakinjira, kubera ko twarangaye. Dusigaye twuzura umwuka ariko ntitukiba mu mwuka. Uzi ko abantu bavugirwamo n'Imana badashobora gukora ibyo bintu. Wakumva ko ibyo bintu byamugezeho ugahita ugwa. Muzi impamvu? Igitabo cy'umuhanuzi Samweli, igitabo cya mbere, igice ni cya 19 umurongo n'uwa 18, page 278. Twageze dusome. Haravuze ngo nuko Dawidi arahunga aracika, asanga Samweli i Rama, amutekereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Bukeye ahagurukana na Samweli batura i Nayoti. Hanyuma babwira Sawuli bati Dawidi ari Nayoti Rama. Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi, zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura, Samweli ahagaze aho nk'umutware wabo, maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli, nazo zigira gute? Mwumvishe zihanuye zari ziri mu bahanuzi, ariko kubera ko zigeze mu bahanuzi nazo zirahanura. Mwumvishe icyari kibazanye mu gufata Dawidi ngo bajye kumwica, ariko bageze mu banyamavuta, mu banyamasengesho babandi nahoze mbabwira.
nabo bagize gute? babibwiye Sawuli atuma izindi ntumwa nazo zirahanura, arongera atuma izindi ubwa gatatu nazo zirahanura. Bukeye arihagurukira ajya i Ramu bwe. Murumva ajyanywe n'amahoro? Ariko munyumvire ibyamubayeho. Arasukira ku iriba rinini ry'iseko, arabaza ati Samweli na Dawidi bari he? Umuntu umwe aramusubiza ati bari i Nayoti Rama. Nuko ajya i Nayoti Rama, maze umwuka w'Imana amuzaho, nawe agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti Rama. Ahageze yiyambura imyambaro ye, ahanurira imbere ya Samweli arambaraye hasi yambaye ubusa, yiriza umunsi akesha ijoro. Nicyo cyatumye bavuga bati mbega Sawuli nawe ari mu bahanuzi. Mbabazi, murumva baye umuhanuzi yari abikwiriye? Hirya gato mu Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 10, ni igitabo gihera. Reka dusome. Haravuze ngo Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 10, havuze ngo iki ko bahageze? Haravuze ngo ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda. Nushaka kurekeraho, nari ngambiriye kano karongo kavuze ngo ku munsi w'umwami wacu nari ndi hehe? Imana iduhana umugisha. N'aya magambo nifuza ko tuganiraho mu gihe gito Imana cyangwa se kingana n'ikimana iduhaye, hanyuma tugavanamo icyifuzo tugataha, tugasenga tugataha. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Tumaze iminsi turi kuganira ku magambo avuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Tubona ko buri mukristo wese ategetswe gusenga. Ntabwo gusenga ari ibya runaka cyangwa runaka cyangwa runaka. Buri wese wemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, akemera kwinjira muri iyi nzira, wese ategetswe gusenga. Aleluya. Ariko nanone gusenga, uburyo umuntu asenga bingana, haleluya, ni ukuvuga ngo uburyo umuntu ashyiramo umwete bingana nawe umumaro w'ibyo yakira bivuye mu masengesho, bingana n'igihe yashyizemo cyangwa se imbaraga yashyizemo arimo gusenga. Mbibutse ko Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazagira gute? Bazambona. Imana yampaye amagambo ni ukugira ngo duce abantu mu bukomisiyoneri bw'ibintu by'Imana, cyangwa se tubace mu guhora batega ifuti ibageza ku Mana bavuga ngo muyimbarize, muyinyingingire, muyimbwirire. Kubera ko twabonye ko amasengesho ni ikinyabiziga gifata umuntu kikamuzamura kikamugeza ku muryango kuri ibyo Imana ikoreramo. Kandi mbibutse ko ni ikinyabiziga ndakumirwa. Nimba mu isi abakomeye bo mu isi bagira protokoli, kandi Imana niyo yabaremye, Imana nayo ifite protokoli. Haleluya. Bivuze ngo iyo protokoli y'ijuru ibonye umunyamasengesho cyangwa se umutima w'umuntu uje mu kinyabiziga cyitwa amasengesho, bivuze ngo bariyeri zose zirikingura, n'abari baziriho bose bakavuga bati umunyamasengesho yaje, nimutambuke paka ngo umutima w'umuntu uri muri cya kinyabiziga cyitwa amasengesho ukagenda ukagera ku mutima w'Imana, hanyuma ngo ugakomanga. Imana nayo ntirirwa ibaza ngo ninde, ihita ivuga ngo karibu, mwayimpereye icyubahiro. Noneho rero ikintu nari nshatse kuvuga ni ukubona abantu bahora bari muri uyimbarize, uyinyingingire, unsengere. Niho hano havuyemo ubugwe. Ubu dufite abantu benshi hano bafite ibikomere byinshi batewe n'abanyamasengesho, bafite ibikomere byinshi batewe n'abitwa abakozi b'Imana. Habwira ati uzu nsengere, hagahita akubwira ati ni igiciro urampaye naye. Yanahagera yagutuburira akaguha amasezerano atanariyo, ukazategereza ukayabura. Dufite abantu benshi bagushijwe n'ibyo, ariko ukibaza ko Imana ari data wa twese, ko
muri yesu icyamuzanye mu bintu bya mbere yakoze umwanya wari ukingirije ahera watarutsemo kabiri kugira ngo buri wese yigerere nimba twemeye kwigererayo. kubera iki muhora mutegara ifuti ngo wowe ugiyeyo uyimbarize uyinyingingire uyimbwirire kandi ari data wa twese mwiza? ndashaka kugira ngo muve hano buri wese, haleluya, buri wese afashe ingamba yo kujya kwisengera ku buryo nawe yumva yigezeyo. ntabwo twese, nubwo twese tudasenga kuri rev imwe cyangwa se uko umuntu agenda atera intambwe mu masengesho niko Imana nayo irushaho kugenda imusiga ubwiza, ikagenda irushaho no kumwegera, ikagenda irushaho no kumuhishurira imigambi yayo cyangwa se imigambi ya Satani ku muntu. Aleluya. hari igihe rero ibona ko ubwo bushobozi wenda wowe utararugeraho cyangwa iyo revo utarayigeraho, iyo ishaka kuvugana nawe ntabwo biri muri nzira inyuramo ishaka kukuvugisha. ni bangahe bari hano bafite ubuhanuzi bahanuriwe batazi uburyo bigenza, batari banabitekereje, ukumva umuntu araguhamagaye cyangwa waba uri kwigendera ukumva Imana ikoresheje umuntu akubwiye ibyawe nta gahunda mwari mufitanye? barangana bate? mugire gutya turebe. urumva se ni bangahe hano bagiye barota inzozi hanyuma za nzozi murose zigasohora kandi ukamenya imigambi yari iriho biciye mu nzozi? ni bangahe? bishatse kuvuga ngo Imana yashatse kukuvugisha ntiyabura uburyo ikuvugishamo. muve rero mu bukomisiyoneri bwo guhora mujya gushakisha ngo muyingingire muyimbwirire. ni iki ngiki umwuka w'Imana bashakaho hano. ahubwo namwe muba abantu bashyitse bashakishaho ibintu by'Imana. naho hanze aha ngaha ho abantu b'Imana bamaze kwangirika. Yesu ashimwe cyane. twasengeye ku ijambo rivuga, twari tumaze kubona ko hari ingabo nyinshi zagiye mu mwobo. murabyibutse? dusenga tuvuga ngo Imana ibavane mu mwobo. tubona hari abanyamasengesho benshi, hari abakozi b'Imana benshi, twari tuziho ibintu by'Imana, ariko uyu munsi wa none kubera kuba mu mwobo ntabwo ibyo twari tubaziho tukibibabonaho. turavuga ngo Imana ibavane hehe? mu mwobo. uyu munsi rero ijambo mbazaniye risanga ryarindi ni ijambo rivuga ngo kuba mu mwuka. kuba hehe? umunyamasengesho mwiza kugira ngo dushobore gusenga ni ukuba mu mwuka, ni ukuba uri mu mwuka. ndagira ngo mbabwire, iyo tuvuze gusenga ntabwo byoroshye, kuko gusenga Satani we urabizi icyo abereyeho ni ukurwanya abantu b'Imana. nimba hari ikintu atinya umunyamasengesho uhagazemo neza. aleluya. kandi iyo dusenga turogoye imigambi yose y'abadayimoni. murabyibutse? niyo mpamvu iteka ryose agerageza gushakisha umuntu wese usenga kugira ngo byibuze arebe ukuntu yamunaniza. ariko natwe iyo turi mu masengesho, iyo turi mu buryo bw'umwuka wera, umwanditsi niwe wanditse mu Efeso ibice 6 umurongo wa 10 aravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana. aravuga ngo kandi musenge uburyo bwose bwo kugira gute? bwo gusenga. iyo turi mu masengesho tubasha kurogoya iyo migambi yose kandi nta kintu na kimwe cyabasha kudushobora twicaye mu masengesho. abanyumvishije munyitabe cyane ngo amena. uzabirebe, niyo mpamvu umuntu apanga gusenga. ubu uyu munsi wa none ushobora kuba uri hano, wagera mu rugo ugahita ujya mu kazi ugahura n'impamvu zituma wirirwa utariye, ukarinda bwira utariye ariko ntugire ikibazo na kimwe. mwarabibonye? ariko iyo wapanze ngo ngiye gusenga, hari igihe bamwe bashakisha akavuga ati ubwo ngiye kumara ibiri ngiye kwemera njye ibikomeye. bamwe bakajya muri bya bindi nyine bikomeye ngo bizamara igihe mu nda, abandi bakarya akavuga ati reka ndye byinshi kugira ngo ndebe ko bizamara mu nda. si bucyaye mu gitondo ukagira ngo maze iminsi ibiri utarya. biterwa n'iki? ni uko hari izindi mbaraga zirwanya amasengesho, cyangwa ukabona hagiye haza impamvu. nari nshatse kubabwira ngo umunyamasengesho, kugira ngo ushobore kuba umunyamasengesho mwiza, kandi murabizi iyo turi mu masengesho twakiramo ibintu byinshi, twakiramo impano z'Imana, tukakiramo imigisha y'Imana. iyo turi mu masengesho tukakiramo uburinzi, twakiramo ibintu byinshi. mu byo twakiramo n'imbaraga z'umwuka wera. aleluya. twongere haleluya. umunyamasengesho mwiza kugira ngo urambe, ube umuntu unezeza Imana, ube umuntu uryohera Imana, ube umuntu Imana ikoresha ibidasanzwe nk'uko nababwiye, ni uko ukwiye kuba umuntu uba mu mwuka. aleluya. hano harimo amagambo abiri, hari kuzura umwuka no kuba mu mwuka. ni ibintu bibiri bitandukanye. kugira gute?
mwuka. Ndaje mbibasobanurire muraza kubyumva neza. Ejo muribuka twarimo tuvuga inkuru z'umugabo bita Dawidi. Uyu Dawidi amaze kwica Goliyati ngo rubanda baramusingije, umwami amubonye ngo ahita amugira umutwaza intwaro. Aravuga ati sha, twari tuzi yuko uri umusivile, none tubonye ko uri umusirikare udasanzwe. Amugira umusirikari we wa hafi. Murumva se umugira ngo umusirikari urinda umwami hafi aho ngaho ugira ngo ni umusirikari woroheje se? Ni special force, ni abajepe, ni babandi batoroshye. Ahita amugira ngo urinda intwaro hafi aho, ngo akajya agaba ajya ku rugamba agatabarukana intsinzi. Kugeza ubwo Dawidi bakomeje kumuririmba, umwami ngo arangije agira ishyari, aravuga ngo none ni iki gisigaye kugira ngo azabe umwami? Atangira kumurwanya. Muzi ko Dawidi muri principe ze icyamugejeje ibwami yagiye no gucuranga ngo imyuka mibi igahunga. Icyo gihe ngo Sawuli yaterwaga n'imyuka mibi, hanyuma ngo bahamagara abanyamasengesho. Bahamagaye abanyamasengesho barasenga, babona iryo gini ntiryagenda. Batuma ku mutambyi mukuru Samweli ngo ahageze yitegereje ngo abona iryo gini ntiryakwirukanwa n'amasengesho. Burya hari amagini atirukanwa n'amasengesho, akirukanwa n'indirimbo. Ngo ahita yumva ijwi riramwongorera amubwira ngo nta kindi cyakwirukanira igini usibye indirimbo. Mushaka umucuranzi w'umuhanga mumuzane acurange, nacuranga iri gini riragenda. Ngo bahita bareba mu bahanzi bari bariho icyo gihe b'ibyamamare, reka dukoresha imvugo mwumva mwese z'iki gihe, barashakisha wenda kuba musanzwe muzi mumenyereye, ngo bitegereje, singiye kubavuga amazina, ngo bagenda bahamagara, bareba bagasanga reka da, bagasanga nubwo aririmba, nubwo ari icyamamare, ariko ntaherukana nayo, yakoraho bikanga. Ngo barashakisha umuririmbyi w'umuhanga baramubura. Ngo bakiri muri ibyo hari harimo umugabo ngo wari urimo yigendera atambuka, ngo yigendera ari kugendagenda mu ishyamba. Ngo akihagera ngo yumva umuziki, ngo yitegereje abona ni agahungu kitwa Dawidi karimo karacurangira mu kuri no mu mwuka. Ngo arebye ngo abona intama zagiye kona, abona ziramukikije, abona ngo arimo araziririmbira, intama nazo zirimo kunezerwa. Undi nawe ngo yumvishije, yumva iryo sengesho n'iyo ndirimbo, yumva ngo birimo birazamuka, yumva ibishashi by'umuriro, ngo yumva umugabo ngo yumva arafashijwe, arataha. Ariko ibyo bintu abita ku mutima. Reka mbabwire korari na yote ntimugire ikibazo. Imana nibemera ntago izabura inzira izacishamo zo kubamamaza. Haleluya, haleluya. Imana ijya kuronshinga Dawidi adateguye igiterane cyo kuronshinga alubumu ye, ijya kumuvuganira ibwami. Ngo ayo makuru yose habuze umucuranzi, wa mugabo ngo ahita atera urutoki, aravuga ati nubwo tubuze umucuranzi nzi umugabo. Haleluya. Hano muri iri teraniro Imana ikakuvuganira. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo muhijura imbere y'Imana, mfite umuntu ugira gute umvugira. Aravuga ngo nzi umugabo, ni umucuranzi w'umuhanga, ni umugabo w'umunyembaraga, ni umugabo ikundiro. Haleluya. Baravuga bati muzi, haravuga ngo ni mu ishyamba. Bati umuntu umenyereye kuririmba mu ishyamba ubwo azaza kuririmba ibwami koko? Ariko nubwo aririmba mu ishyamba ijuru riramwemera. Ntamugiye cyane ngo amen, ntamugiye cyane ngo amena. Bati uwo mugabo se yaririmbye iyihe ndirimbo? Bati ntayo yaririmbye izwi cyane, nta nubwo arabona umusitari, yibera mu ishyamba. Ariko indirimbo yaririmbye n'uyu munsi yankoze ku mutima. Muramutse mugize umugisha mukanyemera tukagera ahangaha, ndabizi neza ko ibi bintu yabishobora. Dawidi ngo baramutumira. Dawidi ava mu ishyamba araza aza ibwami. Tewe niwe wigeze kuririmba aravuga ngo nubwo waba uvuka mu giturage ngo izabikwigisha ubitugira gute. Ngo akigeraho kuko ijuru ryari mwishimiraga, aririmbira mu kuri no mu mwuka, ari umuntu wabanye n'Imana, ngo agikora mu nanga gusa igini ryahise rigenda. Subo mwakomeye Imana amashyi. Izi nkuru ni ndende. Igihe cyaje kugera Sawuli ngo ashaka kumwica. Ashatse kumwica, hanyuma Dawidi ngo abimenye. Murabizi ko icyo gihe cyarageze ngo yari aryamye, akimara kuryama ngo bamutumaho intumwa, ngo bamutumyeho intumwa, umugore aramubwira ati ijoro nutiyarura urapfa. Yahise ahunga.
ahunga rero bari kumushakisha aravuga ati nta handi ndi buhungire, ntabwo ndi igihugu ngo ngende, ahubwo mfite Imana yampamagaye, mfite umutambyi wasutseho amavuta, aravuga ati nta handi ndi ndajya mu masengesho, ndajya kureba umutambyi. ubundi reka nkubaze, wowe iyo biguteye uhungira he? iyo intambara zikugezeho uhungira he? ni ukugenda kwa nyira runaka uzi ibintu byambaye unagushije ishyano, ukava hano unagushije, ukagenda ubiririmba inzira yose wagiye mu masengesho. haleluya, uyoboke iya he? ngo akihagera ngo abwira Samweli, aramubwira ati narinje amavuta wanshyizeho uyankureho kuko arandemereye, kandi akimara kunjyaho nahuye n'intambara nyinshi. ndagira ngo mbabwire abantu muzi ko gukorera Imana bitagerageza, biragerageza. abantu muzi ko mwaje muri Kristo Yesu muzi ko muhunze ibyago mugira ngo hano ho niho bitari, ahubwo niho biri byinshi gusa. haleluya, umwanditsi yanditse ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni bingahe? ko batavuze ku munyabyaha se? ku mukiranutsi ni bingahe? aravuga ngo ariko Uwiteka amukiza muri bingahe? muri byose. komera Imana amashyi ko idukiza muri byose. Dawidi Samweli ngo aramubwira ngo yicarire hano, igumire hano, twibere hano, twigumire mu masengesho tubaze Uwiteka. ngo yigumiraho, barasenga. urumva ngo hari na Yetirama habaga abanyamasengesho nk'uko mwicaye hano, biberaga mu masengesho, bo ngo bayabagamo. ariko turi ku ijambo rivuga ngo kuba hehe? kuba mu mwuka. kuba hehe? bivuze ngo ni ukuwuzura, warangiza ukawubamo ukawuturamo, ukagenda uri mu mwuka, ugakora akazi uri mu mwuka, ugateka uri mu mwuka, ukaza muri nibatuye uri mu mwuka. ubu yibaye mumeze gutyo, mugenda muri mu mwuka, mukagaruka muri mu mwuka. ibintu byakoreka hano ni ibintu bikomeye. Yesu ashimwe. haleluya. ngo barasenga, bibera mu masengesho, inkuru ziragenda zigera ibwami yuko Dawidi yibereye i Nayotiramu. Sawuli ngo ahita afata abasirikare avuga ngo mugende mujye kumumfatira. baragenda bagiye kumufata, ariko batazi ko bagiye gufata umuntu wabanye n'Imana, batazi ko bagiye gufata umuntu wagendanye n'Imana, batazi ko bagiye gufata umuntu w'umunyamasengesho, umuntu w'umunyamwuka. haleluya. ndagira ngo mbabwire abari muri Kristo Yesu, twebwe turashinganye. niwe yabivuze muri 27, aravuga ngo naho intambara zahaguruka, aravuga ngo naho intambara zambaho, no ku Uwiteka nzakomera. aravuga ngo kandi naho intambara zaza, aravuga ngo umutima wanjye ntabwo uzacogora, kuko Uwiteka ari we mucyo wanjye n'agakiza kanjye kankingira. ingabo ngo ziraza zigota icyumba bari barimo, ngo barangije binjira baje gufata. haleluya. kubera ko bari baje gufata umunyamwuka, kandi umuntu wari wibereye mu masengesho, nabo bari mu mwuka. hanyuma ngo bakigera aho ngaho, umwuka wari ubarimo uhita ujya kuri za ngabo zari zije kubafata, ngo bari bari guhanura, nazo zitangira guhanurana nabo barahanura. aka kantu icyama mukakumva. baje bitwa abanzi, yego, ariko kubera ko bageze mu bantu baba mu mwuka, umwuka wari ubarimo ugiye no mu banzi, hanyuma nawe urabahinduye, nabo bahise buzura umwuka, nabo batuhanura. bivuze ngo murakwiye kuzura umwuka wera. bundi itorero twararangaye kera abantu bacyuzura umwuka. muzi ko Bibiliya iravuga ngo aho umwuka w'Imana abantu bigira ibyigenge. murabyibutse? nta murozi wigeze atwinjirana kera abantu bacyuzura umwuka wera. umurozi yarazaga, akigera hariya umwuka w'Imana akamwotsa, akamenya ko akwiye guhita asubirayo. nta mugambanyi, nta muntu n'umwe winjiraga mu nzu y'Imana azi yuko atejejwe. niwe dusigaye twinjira, abatinganyi bakinjira, abasambanyi bakinjira, abarozi bakinjira, kubera ko twarangaye. dusigaye twuzura umwuka, ariko ntitukiba mu mwuka. bifurije kuba mu mwuka. haleluya. ngo nabo baricara barahanura, icyari kibazanye barakibagirwa. mukwiye kuzura umwuka ku buryo ababinjiramo batari mu nzira y'Imana, bazanywe n'ibibi byabo, bikahindura umwuka wera, akabahindura nabo bakuzurana namwe umwuka wera.
none abenshi basigaye baza avuga ati runaka yanzengereje, runaka yangize gute, ahubwo nawe ukaza wicaye mu iteraniro uje gusenga ngo uje guhirika ngo umuntu wakuzengereje. Ngaho nyumvira, ngo haza icyiciro cya kabiri, kuko Sawuli yategereje ba bantu arababura. Abantu buzuye umwuka wera se batekereza gusubira ahandi? Reka da. Dawidi yaranditse aravuga ngo narishimye cyane naranezerewe ubwo bambwiraga ngo njye mu nzu y'Imana. Aravuga ngo kuba mu nzu y'Imana umunsi umwe gusa bindutira kuba imyaka 1000 hehe ahandi. Aravuga ngo nakunda guhagarara ku muryango w'inzu y'Imana yonyine gusa. Bivuze ngo nta cyamunezezaga nko kuba mu nzu y'Imana. Dawidi muzi uwo ari we yandika aya magambo, yari umwami. Ibwami nta biryo byaburaga. Ibwami hahoraga igitaramo bamutaramira bamucurangira, ariko ngo ibyo byose ntabwo byigeze bimuha umunezero nk'uwo yagize ageze mu nzu y'Imana. None wowe mwebwe abenshi bamwe baba bari hano bavuga bati Mana uyu munsi twari ariko ejo ntituzi uko tuzarya, uyu munsi ndi hano ariko ntabwo nzi nyine nzi uko ejo bizagenda. Ntutuzure umwuka wera hano se, ntutuzure umunezero hano se, uzawuzurira he? Ko hano tuhagera umwuka wera agahita aza akatwibagiza bya bikomere byose, tugataha turirimba ngo Umwami Yesu ankunda ndamahoro. Uzi kugera hano waburaye, Imana ikavuga iti mwana wanjye humura nzakugaburira, ukagenda iyo nzara yonyine ukayikubitiraho icyumweru cyose wumva uvuga ngo Umwami Yesu ankunda ndamahoro. Nawe wazi ibyago byinshi ngize gute ndamahoro, kubera ijwi ryonyine ry'Uwiteka wumvishije. Mwayimpereye icyubahiro abo turi kumwe, haleluya. Icyiciro cya kabiri nacyo kiraza, nabo barahanura. Icya gatatu kiraza, nabo ngo bahinduka abahanuzi. Noneho munyumvire ibi byiciro. Habanje icyiciro cy'abahanuzi bari basanzwe barimo umutambyi na Dawidi, yego. Hajeho icyiciro cya kabiri, cya mbere kije gisanga ba bandi ngo nacyo kirahanura. Murimo murumva ibyakoretse. Haza n'icya kabiri, haza n'icya gatatu. Ubwo urumva bibaye ibyiciro bingahe? Ni bitatu bisanga icyo bari basanze. Haleluya. Kandi icyo bari barimo ni ugusenga no guhanura gusa. Haleluya. Ngo amasengesho aragenda arenga urusengero, arenga icyumba bari barimo, arenga umusozi bari bari gusengeraho, ngo umusozi wose uhinduka amasengesho. Kugeza ubwo Dawidi yabyumvishije nako Sawuli, ngo akimara kubyumva aravuga ati ariko abantu nohereje bakaba batari kuza, buri munsi nkaba numa intumwa zikaba zitagaruka ngo zimbwire amakuru, reka njyewe nigireyo. We ngo ahageze asanga umusozi wose wahindutse amasengesho, asanga umusozi wose umwuka wera w'Imana yawugose. We ngo ntabwo byariniriye ko yinjira ahantu bari bari gusengera, ahubwo ngo umwuka yamufatiye hasi mu kabande ku ntangiriro z'umusozi. We ngo niho umwuka yamufatiye, atangira kuzamuka hanura, atangira kuzamuka hanura. Ngo akihagera ngo yikubita hasi, arambara hasi, yambara imyambaro, yiyambura imyambaro, ngo atangira guhanura yambaye ubusa. Ngo yiriza umunsi akesha ijoro ahanura. Nawe ngo bahita bamubara mu mubare w'abahanuzi. Umuhanuzi wahanuye ijoro ryose n'umunsi wose, urumva yari yoroshye? Ariko mbabaza, uyu muntu yari azanywe n'amahoro? Yuzuye umwuka wera, n'abasirikare bose buzuye umwuka wera, ariko ntabwo bari babisanganywe. Yego, ntibyari biri muri gahunda. N'ikimenyimenyi basohotse hano muri aya masengesho, bagisohoka bageze hanze bibuka ibyari byarabajyanye, bongeye bakomeza guhiga Dawidi. Ubuse aka kantu murakumvishije? Ni kugira ngo mutandukanye kuzura umwuka no kuba mu mwuka. Kandi aha hantu hagushije abantu benshi, baje nta gahunda bafite yo kuzura umwuka. Bikibazanye ni ugufata umwanzi wabo, uwo bita umwanzi. Murimo murabyumva? Barahageze basanze uwo bita umwanzi ari mu masengesho yibereye mu mwuka. Hanyuma umwuka nawe aragiye arabafashe, nabo barahanuye. Murabyumvishije? Urumva batuzuye umwuka wera se, wahanura utawuzuye. Ariko noneho kubera ko bawuzuye bitari bigambiriwe, batari babirimo, atari nayo ntego, barasohotse bavuye hano bibuka icyari kibazanye, baravuga bati ariko twamugeze imbere gute ntitwamufata. Bongera gutangira urugendo rwo kumuhiga. Dufite abarokore benshi hano buzuye umwuka wera ariko bataba mu mwuka. Niyo mpamvu uzamusanga hano mu rusengero ahanura, yagera hanze ukumva ngo runaka yasambanye, ukumva yakoze ibintu bidakorwa, ugasigara uvuga ati ariko umuntu w'Imana uhanura. Kandi abantu benshi muzi ko abantu bavugirwamo n'Imana badashobora gukora ibyo bintu.
wakumva ko ibyo bintu byamugezeho ugahita ugwa. muzi impamvu buzuye umwuka wera ariko ntibaba mu mwuka. ni kugira ngo mbifurize Imana ibampere kuba mu mwuka. murabyumvishije? Imana ibampere kuba hehe. Fatira umuntu muri kumwe umubwire ngo Imana ikumpere kuba mu mwuka. niyo mpamvu uzamusanga hano, nagera hano Bibiliya ivuga ngo nzahagarara no ku bitugu by'abapfapfa, kuko mumuhaye mikorofone ahagaze imbere y'ubwoko bw'Imana. urumva ahagaze imbere, Imana ntishobora kugaragaza intege nke zanjye. ihagarara ku bitugu by'umupfapfa yarangiza ikababwira, usibye ko atari ko ntari, kandi Imana izabindinde mu izina rya Yesu. ni urugero ndi gutanga. yahagarara hano akabwiriza mukumva biracamo, ariko yagera hanze ugahita uvuga ati mu izina rya Yesu. uriya muntu se ibintu ari kuvuga ni ibintu yahoze atubwira, n'ibintu turi kumwumvana niko byari bimeze. ugasigara wibaza. yuzuye umwuka ariko ntaba mu mwuka. ariko umurokore w'ukuri birakwiye ngo abe mu mwuka. niyo mpamvu Yesu yababwiye, arababwira ngo muramenye mwitonde, mu minsi y'imperuka hazaduka abahanuzi benshi bahanura mu izina ryanjye, bazakora n'imirimo n'ibitangaza mu izina ryanjye. abigishwa birabacanga bati cyore ko twari tuzi ko abantu bose bavuga mu izina ryawe se ari abawe. haravuga ati reka da, muzabamenyera kuzura umwuka ni kimwe, no kwera imbuto ni ikindi. ntushobora kwera imbuto utaba mu mwuka. iyo turi mu mwuka nibwo tugera imbere y'icyaha tukavuga tuti ibi ngibi ntabwo bibitwemerera. umwuka utubamo ntabwo yemera ko dukora icyaha. ariko iyo wuzuye umwuka wera usohoka hano, wagera hanze ugahinduka wa wundi. wagera imbere y'icyaha nta mbaraga ubona zo kunesha icyaha, ugahita ubigwamo. mu kandi kanya ukabona umuntu baramushungera bati cyore uyu si wari uri guhanura mu rusengero. nabo ngabo tugwijije. ariko abateranye uyu munsi Imana irashaka ko muba mu mwuka. tubonye umuhanuzi bita Yohana, yari intumwa, aratwandikira avuga ngo ku munsi w'umwami Imana nari iri hehe. uyu Yohana yari intumwa muri 12 za Yesu. uyu Yohana niwe ngo wabaga mu gituza cya Yesu, ngo yagendaga mu gituza cya Yesu, ngo niwe ntumwa Yesu yakundaga kurusha izindi. n'ahantu yabaga ari hose yabaga yibereye mu gituza. murabyibutse? kugeza ubwo abandi, urumva umuntu wabanye na Yesu kugeza ku rwego yiberaga ku gituza hafi y'umutima wa Yesu. mwibuke ko igihe Yesu yahaga Petero inshingano yaramubwiye ati nkurikira. muri inshingano Petero aravuga ngo none uyu nguyu bimeze bite? aravuga ngo nkurikira. wowe upfa iki? nimba nshaka ko azakomeza akabaho nkazasanga akiri upfa iki? abantu benshi bagira ngo buriya Yohana ngo Yesu azaza ngo Yohana akiri, ariko si byo bari bashatse kuvuga. bari bashatse kuvuga ko uwo nguwo ntabwo azapfa impfu nk'iz'abandi bapfa. hareruya. abakiranutsi. niyo mpamvu Baramu ngo yitegereje urupfu rw'abakiranutsi, aravuga ngo icyama nkipfira nk'abakiranutsi, iherezo ryanjye rikaba nk'iryawe. Yohana rero ngo abandi amakuba yabagezeho, ibyago bibageraho, bamwe babaca ibitwe, abandi babaca ibihanga, abandi babakuraho impu, ba Petero barababamba. hanyuma Yohana ngo we bimugezeho kubera ijambo ry'Uwiteka ryari rimuriho no kubera kuba mu mwuka. igihe kimwe ngo umwami ngo yarateranye, baterana bashaka igihano bakwicisha Yohana. basanga abandi babaciye ibihanga, basanga abandi barababambye ku musaraba. ngo bigira inama baravuga ngo Yohana we turamwica uruhe rupfu ko izindi zose tubona abandi bose twazibishe? ngo bajya inama ngo havamo umuntu umwe. aravuga ngo mufate ingunguru y'amavuta. niko komanteri biburike zivuga. mufate ingunguru y'amavuta, nimurangiza muyicanire, nimumara kuyicanira hanyuma mumukubitemo, nimumara kumukubitamo apfa urwo ngurwo, bamukarange bamushiririze. bakora ikosa. bibutse ko umwuka wera agereranywa n'amazi, umwuka wera akagereranywa n'umuriro, umwuka wera akagereranywa n'amavuta. basanga Yohana ari mu mwuka, kandi iyo turi mu mwuka tuba twuzuye amavuta. iyo turi mu mwuka tuba twahindutse umuriro. bakora ikosa ryo gufata amavuta bamushyira mu mavuta, kumbe nta mavuta atwika ayandi mavuta. bakora ikosa ryo gufata umuntu wuzuye umuriro bamushyira mu muriro, kumbe nta muriro utwika undi. muributse Saduraka na Meshaki na Abedenego mu itanura ry'umuriro. abanyumvishije haleluya. ngo bakimushyiramo, Yesu ashimwe cyane. kumbe iyo turi mu mavuta durushaho kugenda duhinduka bashya. mwibuke umwanditsi wanditse aravuga ngo nubwo umuntu w'inyuma asaza, ariko uw'imbere agenda arushaho kugenda agira gute? ahinduka mushya. iyo turi muri Kristo Yesu tuba turi ibyaremwe bishya, tugenda duhinduka ibyaremwe rishya. uzi umusaza ungana na muzehe utaba mu mwuka, utaba mu bintu by'Imana, abenshi barapfuye abandi bagendera ku kabando. ariko kubera we
haguruka utere haleluya muzima. Wamubonye arasimbuka. Yesu ashimwe, haleluya. Iyo turi mu mwuka turushaho kugenda duhinduka bashya. Bamutama amavuta kandi nawe ari amavuta, bamutama umuriro kandi nawe ari umuriro. Yesu ashimwe cyane. Iyo turi mu mwuka tuba turumurira, abadayimoni turabatwika bagashya bagahunga. Nta muriro utwika umuriro, nta mavuta atwika amavuta, ahubwo amavuta yari ari muri Yohana n'umuriro wari uri muri Yohana bihuye n'amavuta bacaniriye n'umuriro bacaniriye. Yohana ngo yari arimo ari umusaza, ngo ahita agenda yiyuburura ya mavuta uko ahuye, ngo ahita yiyubura. Yohana ngo asohokamo ari agasore. Bagiye gupfundura barebe ko umuntu yashiririye, babona hasohotsemo agasore. Mumfashe duhereze Imana yacu icyubahiro. Wibuke ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, namara kwemerwa azambikwa Yobu nawe bivugaho neza. Haleluya. Haravuga ngo ariko nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Haravuga ngo ndegera imbere sinyibone, najya inyuma sinyibone, iburyo n'ibumoso sinyibone. Ariko haravuga ngo n'izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzasohokamo meze nk'ikirata nk'izahabu. Niyo mpamvu amakuba n'ibyago hari igihe tubicamo, ariko kubera ko tubicanyemo na Kristo Yesu tukabisohokamo twabaye bashya. Mbifurije kuba mu mwuka. Ugira ngo Yohana iyo atawubamo ugira ngo ntiyari gushya, ariko kubera iyo tuburimo tuba turi amavuta umuriro ntiyahiye. Ngo bahita bavuga ati uyu nguyu we nta rundi rupfu tubona twazamushobora, uyu azatuma. Ngo bigira inama baravuga bati mumuvane mu bantu mujye kumujugunya ku kiguye ngiyo, azicwa n'inzara inyamaswa zizamwicirayo, ariko nimumuvane muri twebwe uyu atazadutera umwaka, atazaduteza ibibazo. Bagira ngo baramutaye, kumbi bamutaye muri pozisiyo y'Imana. Hari igihe abantu bagira ngo baragutaye, ariko kumbi aho bagutaye mu maboko y'Imana. Wayimbereye icyubahiro. Haleluya. Cya minota kimfashe ndagira nti reka dusenge. Aho bamutaye yagezeyo, ngo akigerayo agerayo akiri mu mwuka. Haleluya. Ngo agerayo akiri mu mwuka. Niwe utwandikiye aravuga ngo ku munsi w'umwami wacu narindi hehe. Urumva umwuka yawuzuye kera ariko ntiyigeze awuvamo, yakomeje kuwubamo. Bamuta mu ngunguru ari mu mwuka, avamo ari umusore. Bamuta ku kigo cy'Ipatimo wagira ngo arapfirayo, ariko akomeza kuba mu mwuka. Ijuru riramukingukira, abona bya bindi byose, riramubwira ngo icyo ubona ucyandike. Kumbi Imana ibonye umwanya wo kuganira na Yohana ngo imuhishurire ibizaba, ahita twandikira igitabo cy'ibyahishuwe. Mbifurije kuba mu mwuka. Mbifurije kuba mu mwuka. Mutandukanye kuzura umwuka no kuba mu mwuka. Kuzura umwuka ni kimwe, ariko kuba mu mwuka ni urugendo. Murabyumvishije? Ushobora kuwuzura hano, wasohoka hanze ugasubirana bya bikamere byawe byose. Haleluya. Ariko iyo turi mu mwuka, haleluya, iyo turi mu mwuka tugenda turi mu mwuka, tugakora turi mu mwuka, tukaririmba turi mu mwuka, no mu kazi tukaba turi mu mwuka. Uyu munsi wa none isi ifite ikibazo cy'abantu b'Imana b'abanyamwuka. Uragenda wajya kugusaba akazi ugasanga mwene so havuye bati runaka dore ibyo yadukoreye, ibiki byose dore ibyo yadukoreye. Twari tumuze nk'umunyamwuka, ariko dore nta murokore wiba, nta murokore ugira gute, nta murokore ukora bya bindi, nta murokore usambana, nta murokore urwana, nta murokore utongana, nta murokore ugira gute. Ibyo byose iyo turi mu mwuka, umwuka wera araza akatworoshya, akatwigisha uko dukwiye kugenda. Haleluya. Muhaguruke dusenge.